Umubyibuho ukabije ni ukwiyongera kw'ibinure k'umubiri, bigaterwa n'uko umubiri uba udakoresha imbaraga zihagije mu gukoresha ibyo tuba twariye, cyane cyane ibyiganjemo ibinure. Kubyibuha ni byiza, ariko iyo umubyibuho ukabije cyangwa wiyongera buri munsi, nibyo bishobora gutera indwara zitandukanye. Impamvu bigira ingaruka mbi ku bantu, ni uko ibyo baba bariye byiganjemo ibinure bihindukamo urugimbu. Hanyuma urwo rugimbu rutakoreshwa neza n'umubiri mu buryo bwo gutanga imbaraga ku mubiri, ibinure bigakomeza kwirunda mu miyoboro y'amaraso, igice cyita no kubyibuha cyane bigakurikiraho. By'umwihariko, umubyibuho ukabije ugira ingaruka nyinshi mbi ku buzima bw'abagore. Impuguke ndetse n'abashakashatsi ku byerekeye indwara zitandura, bemeza ko umubyibuho ukabije ku bagore ushobora kubaviramo indwara zikurikira mu gihe ntacyo bakoze ngo umubyibuho ugabanuke. Indwara ziterwa n'umubyibuho ukabije ku bagore harimo diyabete, indwara z'umutima, uburwayi bw'umugongo, kumungwa amagufa, kubagwa mu gihe cyo kubyara, kugabanuka kw'amashereka mu gihe umugore yonsa, kanseri z'umura, iz'amabere ndetse n'udusabo tw'intangangore, umuvuduko w'amaraso, kutishimira imibonano mpuzabitsina, kugabanuka k'ubushake ndetse no kugabanuka kw'amavangingo, umunaniro ukabije, kubura ibitotsi, indwara ya gute no kubabara mu ngingo. Gukora imyitozo ngororamubiri ni kimwe mu byafasha abagore cyangwa se abantu muri rusange kurwanya umubyibuho ukabije. Akarusho bikaba byiza igihe bagiye kwa muganga kwisuzumisha, bakanagirwa inama ku byerekeye amafunguro bakwiye gufata mu buryo butabatera ibibazo by'umubyibuho ukabije. Mu gihe ugerageza kugabanya ibiro by'inyongera, ugomba guhora witondera cyane imirire yawe. Ushobora kugerageza gutangira gukora imyitozo ya buri munsi, ariko niba ukomeje kurya ibiryo by'amavuta n'ibinure, aribyo bituma umubyibuho wiyongera, gutwika karori z'inyongera bizakomeza kugorana cyane. Bamwe mu bashakashatsi mu by'imirire bategura ibyo kurya ushobora kwifashisha ugabanya ibiro, kandi kwirirwa wumva udashonje umunsi wose. Mureke turebere hamwe ibyo byo kurya. Iya mbere ni avoka. Avoka ni icyo kurya kizwi cyane. Ifite inyungu zose ku buzima n'umubiri, igira karori nke, ariko ifata mu nda ku buryo uba wumva uhaze igice cy'umunsi cyose. Koresha igice cya avoka ku ifunguro ryawe rya mu gitondo, ntuzumva ushaka kurya ibiryo nyuma. Icyo kurya cya kabiri ni igitoki. Benshi birengagiza ibitoki mu gihe bategura imirire yabo, ariko iryo ni ikosa rikomeye. Ntabwo biteza imbere gusa umwuka mwiza no gufasha ubwonko bwawe gufata serotonine B hamwe n'uruvange rw'amavuta rwitwa choline, bifasha kugabanya ibinure by'igifu. Ni icyo kurya cyiza cyane. Ushobora kubikoresha ku ifunguro ryawe rya mu gitondo, ubishoboye wabigira umwihariko wawe wa buri munsi. Icyo kurya cya gatatu ni amapera. Amapera ni imbuto zidasanzwe, ntabwo abantu benshi babizi. Ni isoko ikomeye ya vitamine C na poroteyine bigufasha kumva uhaze igihe kinini. Irya imbuto za poroteyine nyinshi, niba uri mu myitozo ngororamubiri, ukaba ushaka kugabanya ibiro. Amapera agira karori nke, ariko atuma wumva uhaze igihe kitari gito. Wayarya yonyine cyangwa ukayavangamo n'izindi mbuto. Icya kane kizagufasha kugabanya ibiro byawe ni icyayi cy'icyatsi cyangwa se green tea. Mu gihe cyo guteza imbere kugabanya ibiro, icyayi cy'icyatsi niyo nshuti yawe nziza ya mbere. Igikombe kimwe cy'icyayi cy'icyatsi kirimo karori 2 gusa, ariko inyungu yazo zigenda cyane. Icyayi cy'icyatsi kibisi gisohora uburozi, kigabanya gucana cyangwa se inflammation, kandi cyoza umubiri wawe mu nzego zitandukanye. Ibikombe bike by'icyayi cy'icyatsi kibisi bizagufasha kumena ibiro by'inyongera. Icyo kurya cya gatanu kidufasha kugabanya umubyibuho ni coconut oil cyangwa se amavuta ya coconut. Ntabwo abantu bose babizi, ariko amavuta ya coconut ni imbaraga zikomeye za metabolism. Imibiri yacu ntabwo ibika amavuta ava muri coconut, ahubwo asohoka vuba nyuma yo kuyarya. Ushobora gukoresha amavuta ya coconut kuri salade, uretse kuba agabanya umubyibuho, aranaryoha cyane. Ibyo kurya twabateguriye bidufasha kugabanya umubyibuho kandi ukira udashonje umunsi wose. Icya gatandatu ni lentille. Lentille zizwi n'abantu mu myaka ibihumbi n'ibihumbi, kandi zizwi n'abantu benshi nk'uko byari biri mbere. Lentille zifite fibre kandi zirimo poroteyine zihagije kugira ngo uhabwe umunsi wose. Ntawabura kuvuga ko zifite na karori nkeya. Nukoresha lentille uzagabanya ibiro kandi wumve udashonje umunsi wose. Ndagushimiye wafashe umwanya ugakurikirana iki kiganiro. Niba wakunze ibyo dukora, ukore kuri subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro bijye bikugeraho. Yari Dina nk'ibisanzwe. Ciao ciao.